harigihe umwana avukira muri famiye y'abasinzi cyangwa nyine batagira n'ubwo rukundo, nta kwambara imyenda, nta kujyanwa ku ishuri. Mbega nuko twageze mu bindi bihugu tukiga, iyo tutagira mu bindi bihugu nta nubwo twari kubona amashuri. Kumvuga nyine ari ibintu batuvuga, baratuvuga ngo turi kubirengagiza, kandi nanjye ntabwo bigeze bamfata neza. Uwo muhungu cyangwa umukobwa ugaba barifashe nabi, bareba hehe, bajya bahereza abana uburere bakareka kubarangarana. Ikindi ugasanga noneho bashangazi baba bamaze nko gushaka, cyangwa n'abamarume ugasanga nyine bari gushaka kugira ngo badutware baje kudukoresha akazi tuba abakozi babo. Umukobwa yishingira imyaka itageze, ubwo rero umuhungu nawe nta rukundo nawe abafite, usanga nyine yifashe nabi ariko nta rukundo bari bafite. Ngiye kuva ku myaka 5 kubera abakobwa ntabwo bibagirwa, ibyo nabonye byose ndabizi. Ubwo rero barimutse baratatana, ariko kugeza na n'ubu mbona bagikurikirana nyine bagifitanye amakimbirane. Ubwo rukundo na n'ubu ntabwo bafite, kandi ntabwo baturanye. Kubyara ubu ngubu batate ba onkre ba marume, umva bakanguke pe bafata abana neza, kuko umwana ejo hazaza abazamugirira akamaro. Kugira ngo tubabure tubafite ntabwo ari byiza. Werwe ibibazo byinshi nishakira igisubizo, ndi umukobwa ushoboye wiyeshe agaciro. Inzira ya makobwa, makobwa. Ese we ba basore bawe babona akazi bakirangiza, umwe mukuru atukanshakira amafaranga ngacuruza ingayo, murumuna we ati njye nyihera make njye muri IBTC kwiga film making. Ubuze byabaye nyagucuruza amafaranga, murumuna we wiyigiye umwuga, ubu ni umukire niwe utunze imiryango. Ngo uzashobora hanze IBTC Film School ni kwa Rubangura muri etaje ya 4 mu muryango 406. Wanahamagara 0788 54 32. Bitize ukajya ku rubuga www.ibtcfilmschool.com. Mwese y'uyu munsi aho ikiguzi cy'ubuzima kiri hejuru, imibereho kandi yakomeje kugenda igorana cyane, by'umwihariko mu bijyanye n'umuryango ndetse n'abagize umuryango, aho abana bavukira mu muryango abenshi batabona kitabwaho bihagije, aho ababyeyi bakubwira ko baba bahuze cyangwa se bari gushaka ubuzima, kandi nanone bigasa naho abana basa naho babaye abashyitsi ku babyeyi babo. Ni ukuvuga ko nta biganiro byerekeye ku marangamutima ndetse no kuganirizwa ku buryo burambuye ndetse n'ubwisanzure bizana umuneza ndetse n'iterambere mu muryango muri rusange. Ibiro bitabayeho hagati yo kuganira ababyeyi ndetse n'abana b'abangavu cyane cyane n'ingimbi, by'umwihariko n'urubyiruko, usanga akenshi urukundo rw'abana n'ababyeyi rwaracuye rugasubira inyuma, ntuhisangamo ingaruka mbi cyane zirimo n'inda ziterwa abangavu ndetse no kwiyandarika cyangwa se no kuba abana b'ingimbi bahura n'ibibazo bitandukanye birimo no gufatwa ku ngufu cyangwa se n'irindi huhoterwa ritandukanye. Mu kiganiro inzira y'amakobwa cy'uyu munsi tugiye kugaruka ku mibanire y'ababyeyi ndetse n'abana baravukiye mu muryango cyangwa se bafite inshingano zo kureberera abana, turavuga baba barera abana b'imfubyi cyane cyane cyangwa se n'abadafite uko bari kumwe n'ababyeyi babo, inshingano baba babafiteho. Mu kiganiro cy'umunsi inzira y'amakobwa turaza kugaruka tuganira kandi nanone n'umubyeyi mwiza uherereye mu Burayi musanzwe mumenyereye, aho atanga inama nyinshi zitandukanye ku byerekeye umuryango ndetse no kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina yewe rinakorewe ku gitsina, ndetse anatanga inama zubaka ku byarushaho gutuma umuryango ugira iterambere rirambye. Uyu munsi turibanda ku bijyanye n'ababyeyi ndetse n'abana, uko abana bakurira mu muryango iyo badahawe urukundo biza gutanga umusaruro mubi urimo no kuba abana bagira ingaruka mbi zirimo no gufatwa ku ngufu cyangwa se n'ihohoterwa
rishingiye ku gitsina yewe na zanda ziterwa abangavu. Nitwa Byiringiro Daniel, uyu ni umuryango Inzira Makobwa. Inzira Makobwa ni umuryango uraje ushinga no kwigisha, gutanga amakuru yuzuye ndetse no kwimakaza umuco w'ibiganiro bifunga hagati y'ababyeyi n'abana. Turavuga ingimbi, abangavu ndetse n'urubyiruko n'ababyeyi ku byose bijyanye n'ubuzima bw'imyororokere, hakabaho kumenya ubuzima bw'imyororokere n'iki, ese ikibazo cy'inda ziterwa abangavu gihangayikisha umuryango nyarwanda, ari nacyo cyahagurukije umuryango Inzira Makobwa, cyo gikemuke gute, uruhare rwa buri wese ni uruhe, tunaboneraho kandi no kurwanya inda zidateganyijwe mu rubyiruko, yewe no guhangana n'ubwandu bushya bwa virusi itera SIDA. Hari kandi no kwimakaza umucurigano ifunga hagati y'ababyeyi n'abana ku buzima bw'imyororokere. Turagaruka muri iki kiganiro turi kumwe na Mwiza. Mu ntangiriro z'impanuro z'uyu munsi, Mwiza aratangira agaragaza uko abo bana baba barafashwe nabi no mu myizo ya mbere bakivuka, yaba ku babyeyi bababyeyi cyangwa se no ku yindi miryango migari iba ifiteho uburenganzira, gusa nyuma bamara gukura, bamaze gusa naho bishakisha, bamaze gusa naho babona ubuzima, bikaza kuba ngombwa ko ya miryango ibakenera, nyamara bisa naho ntacyo babamariye, agatanga inama yuko bakwiye kujya barera abana bakaba urukundo rukwiye, bizanatuma mu gihe cyo gukura kwabo bazabibuka nk'ababyeyi babo babagiriye umumaro mu gihe cya nyacyo. Mwiza aragira ati: hari igihe umwana avukira muri famiye y'abasinzi cyangwa nyine batagira n'ubwo rukundo, ugasangira abana bahavukiye nabo bafite nyine ibyo bibazo. Ubwo rero igihe abana baba bamaze kugera ku iterambere ryabo, bajya bareka kubavuga. Ubu ngubu aba ari kumvuga kugira ngo bigende gute, ajya reka nyine ngere ku iterambere ryanjye kumvuga. Nyine ari ibintu batuvuga, baratuvuga ngo turi kubirengagiza, kandi nanjye ntago bigeze bamfata neza. Ubwo rero twebwe ubu ngubu abantu bari kubyara pe, bagerageze bafata abana neza, ejo hazaza nyine uwo mwana abazagirira umuryango akamaro, apana kumwambika ubusa, kumutoteza. Ibyo ngibyo abantu babyirinde kuko ntago ari byiza. Nyine dukura twavutse tugasanga badufashe nabi, ntibatwambika imyenda, ugasanga nta burere baduhereza. Noneho abana baba bageze mu rubyiruko barangiza yabona abana babifashe nabi, akavuga ngo dore wa muhungu ngo yifashe nabi, wa mukobwa yifashe nabi. Icyo gihe aba yarifashe nabi uwo muhungu cyangwa umukobwa, ubwo baba barifashe nabi bareba hehe, bajya bahereza abana uburere bakareka kubarangarana. Ikindi ugasanga noneho bashangazi baba bamaze nko gushaka cyangwa n'abamarume, ugasanga nyine bari gushaka kugira ngo badutware baje kudukoresha akazi twabakozi babo kandi bataratureze, ugasanga bari kutwifuza kugira ngo tubakorere kandi ntago ari byiza. Bajya barera abana, ubwo abona umuhungu yateye imbere cyangwa uwo mukobwa, ugasanga bari gushaka kugira ngo tubafashe twongere tugaruke nyine tubakunde, kandi bo ntibigeze badukunda. Ariko umuntu abura kurera, akabura kwambika, akabura no kubwira umwana neza, ugasanga mu bwana yaramufashe nabi, ugasanga mbega umva bamureba nabi. Ariko noneho yaba yageze ku iterambere buno yarakuze, ugasanga agashaka kugira ngo nyine ngo dufatanye dukundane. Icyo gihe se njye mba naramukeneye, we nkamubura, ntago ari byiza pe. Impamvu z'ikiganiro Inzira Makobwa cy'uyu munsi binashingiye kandi nanone ku kuba Mwiza nawe ibyo avuga yarabibayemo, yarabivukiyemo, ndetse n'ingaruka zakomeje gukurikira nyuma y'uko amaze gukura nawe agahinduka umubyeyi. N'uyu munsi ingaruka ziracyigaragaza hagati y'imibanire ye n'umuryango we muri rusange, yabisobanuye muri aya magambo mu buhamya bwe butoya uko yabidutangarije muri ubu buryo. Ne ahantu twari dutuye ubwo rukumva twarimutse twese turahava, ariko nta rukundo bari bafite. Ngiye kuva ku myaka 5 kubera abakobwa ntabwo bibagirwa.
ibyo nabonye byose ndabizi. Ubwo rero barimutse baratatana, ariko kugeza na nubu mbona bagikurikirana nyine bagifitanye amakimbirane. Ubwo rukundo na nubu ntarwo bafite kandi ntago baturanye. Ubwo nyine ngiye ibyo nabonye nyine aho twari dutuye, urukumba nta rukundo twahasanze. Twasanze arimo basinzi, ari inzangano gusa. None na nubu tudaturanye, dukomeza gukurikirana, umwe yanga undi kandi ntiduturanye, umwe akavuga undi akamuvuga nabi kandi ntabwo duturanye. Ngiye ibyo nabonye nyine ntabwo basangiraga nyine abana, ntabwo ari abana bose, nyine famiye imwe bakayihohotera itarimo umugabo, nyine ngiye nta papa nari mfite. Ubwo rero nuko nguko nyine ibintu bimeze, nta kwambara imyenda, nta kujyanwa ku ishuri. Mbega nuko twageze mu bindi bihugu tukiga, iyo tutagera mu bindi bihugu nta nubwo twari kubona amashuri. Nkuko mu Kinyarwanda bagira bati uburere buruta ubuvuke, mwiza aragira inama ababyeyi bari kubyara uyu munsi wa none icyo bakwiye gukora kugira ngo abana babo n'abakomokaho bazagire ubuzima bwiza ndetse n'imibanire yabo hagati yabo izagende neza nk'uko abivuga muri aya magambo. Ikintu nyine nabwira abo bantu nyine bari kubyara ubu ngubu, batate ba onkre ba marume, umva bakanguke pe bafata abana neza, kuko umwana ejo hazaza abazamugirira akamaro. Kugira ngo tubabure tubafite ntabwo ari byiza. Ubwo rero dukanguke dufate abana neza, tubigishe urukundo, tubigishe kwifata neza, nabo ntago bazifata nabi. Mu gihe umuryango utakwita ku ukomokaho, by'umwihariko ndavuga mu gihe ababyara batakwita ku bana babyaye cyangwa se ngo babakurikirane banabaganirize babahe urukundo rwa kibyeyi, cyangwa se ngo abashinzwe kwita ndetse no kurera ku bana bavutse b'imfubyi, ingaruka zagenda gute mu gihe abo bana bamaze gukura, cyangwa se mu gihe baba bamaze gusa n'aho bari gukurira mu muryango utabafitiye icyizere? Ingaruka zirasobanurwa muri ubu buryo nk'uko abidutangariza. Bakobwa urukumva umukobwa yishingira imyaka itageze, ubwo rero umuhungu nawe nta rukundo nawe abafite, usanga nyine yifashe nabi, yazana n'umugore nawe akabana n'umugore bikamunanira, kubera ibyo bikomere aba yaravanye mu muryango. Ubwo rero abantu bajye bagerageza pe bubaha abana babafate neza, kuko bituzanaho ingaruka nyinshi. Noneho nkanjye ngende umudamu, abana ubwo urukumva babe barananiye kubarera, kubera ibyo bikomere navanye mu muryango, mpora mbatekerezaho ntekereza ibibi gusa nabonye. Ubwo rero ntabwo ari byiza. Ubu ngubu abantu bari kubyara, tugaragaze dufate abana neza. Umwana w'umukobwa, umwana w'umuhungu, ingimbi n'umwangavu cyangwa se n'urubyiruko bavukiye muri ibibazo by'amakimbirane bimeze gutya mu muryango, ese niye nama mwiza mumbonize yabagira, we abyumva gute? Niki yababwira cyatuma barushaho kumererwa neza naho baba baravukiye mu ibyo bikomere? Abisobanura muri ubu buryo. Urubyiruko nyine abo nabwira ni ukujya bajya gucumbika muri bagenzi babo bagahunga ibyo bikome, bagahunga ayo makimbirane, kuko kuyakuriramo ukazahavuge gushaka n'ubundi ugenda ugifite ibibazo, nawe wagera mu rugo rwo ukahateza ibibazo ntushobore kubaka urugo. Ubwo rero pe umuntu yahakiri kare atari yangirika. Ubu rero ku babyeyi, ababyeyi bo inama nababwira, ufite nyirakuru tate, ufite nyirarume, nyine abo ngabo bagomba gufata abana neza, kuko iyo mutabafashe neza umva byanga byakunda ingaruka zigomba kuza. Ubwo nyine abari kubyara dufata abana neza, nta kindi nababwira ni ugufata abana neza. Dushimiye cyane by'umwihariko mwiza mu kiganiro yongeye kuduha inzira makobwa kigaruka ku gukebura no gutanga inama ku babyeyi cyangwa se n'abarera abana
abavukira mu muryango uko bakwiye gufatwa ndetse n'uko bakwiye kurerwa mu buryo bwiza bwazatuma bazahorana umunezero ndetse n'umuneza ndetse n'imibandire myiza n'igihe bazaba baragiye gushinga ingo zabo cyangwa se mu iterambere ryabo bazabisangire n'umuryango wabo ho bakomotse. Turashimiye namwe ko mukurikiye iki kiganiro Inzira y'Amakobwa cy'uyu munsi. Turashimiye ko mubana natwe umunsi ku munsi, mukomeze mukurikire kwitambuka ku Inzira y'Amakobwa. Nge ni Byiringiro Daniel, mukomeze mudukurikire kuri Inzira y'Amakobwa kuri social media zitandukanye, Twitter, Facebook, Instagram ndetse na TikTok. Hose tuyewe na YouTube, niba utarakora sabone cyangwa se subscribe kuri channel ya Inzira y'Amakobwa, ubikore ni byiza cyane, bizajya bituma ibiganiro byose bitambuka ngaha bikugeraho uri uwa mbere muri byose. Kandi dushimiye ko unatwandikira muri comment udugitekerezo ukumva izi nama mwiza atanze n'ibindi bitambuka ku Nzira y'Amakobwa. Turabashimiye cyane. Turakomeza gukurikiranira hafi ibijyanye no kwita ku mibereho myiza y'ubuzima bw'imyororokere ndetse no gukomeza kwigisha no guhugura no gutanga amakuru yuzuye ku buzima bw'imyororokere ndetse no kwimakaza umuco w'ibiganiro bifunguye hagati y'ingimbi, abangavu, ababyeyi ndetse n'urubyiruko muri rusange, hagamijwe kugira ngo tugire umuryango mwiza utazicuza ku kuba utaratanze uburyo bwuzuye ku buzima bw'imyororokere. Nitwa Byiringiro Daniel, turabashimiye cyane ko tubanye kandi tuzakomeza kubana no mu bindi biganiro bizakurikira iki ngiki. Imana ikomeze kuba umugisha. Mu 2012 ubwo hatangiraga ishuri rya IBTC Film and Design School ryigisha gufata amashusho, gufotora no gukora filme, nta watekerezaga ko byagira aha hose. Ubu abari sohotsemo bayoboye uruganda rw'amashusho aha mu Rwanda no muri East Africa, n'abakozi b'amateleviziyo ni ba rwiyemezamirimo, bafite n'ibindi byinshi bakora. Abangabo bose bigaga bicaye mu ishuri imbere ya mwarimu. Ubu noneho IBTC Film and Design School yabise ku rundi rwego, iri kwigisha benshi vuba kandi neza kurusha mbere. Impamvu ni uko ubu bakoresha ikoranabuhanga ryo kwigisha kuri internet online. Dore ikintu ukora: hamagara kuri 078854 302, cyangwa 078854 302, cyangwa unabandikiye kuri WhatsApp kuri izi nimero zombi, bakubwire uko wishyura amafaranga y'ishuri. Ukimara kwishyura bagohereza link ya Google Classroom, ahasigaye ufate amasomo yicari iwawe cyangwa mu kazi wambaye za ecouteur. Bakwigisha buri bwoko bwose bwa za software bakoresha mu majwi n'amashusho. Bakwigisha kandi gukoresha camera mu buryo bwose. Wanasura urubuga rwabo rwa www.ibtcfilmschool.ac.rw. Ari kwa kaga kabaho rwose, ubwuzi wa muhungu wanyiciye amafoto kwambwiye ngo rekama amafaranga ngo twongere dukodeshe imyenda y'abageni ngo nawe yongere dufotore nkaho birimo kuba. Hanyuma subwo gitifu muramuhamagara nawe muri iyo kinamicora suko. Kandi ubundi nahe nakubwiye ntibishinge IBTC gose nibo bahanga mu gufotora ibirori. Sinzi niba uri kumva karite byikorewe n'abarimu babyigisha. IBTC, uyu ni wa mwarimu usobanutse ku mashusho, bigashimangirwa n'abo yareze bahagaze neza ku isoko ry'umurimo. IBTC byayiteye ishema, iti ibyiza bikeneye akanyuzo, ituzanira IBTC Production. Ariko tekereza umutoza wo guhamiriza yigiriye mu mudiho, aho nabwo ashakisha. Ushaka filime documentaire ikoze kinyamwuga, urifuza ubutumwa bwamamaza ibikorwa byawe bikaba kimenya bose, egera IBTC Production. Kimwe nawe ufite ibirori wifuza ko bitazibagirana, cyangwa uri umuhanzi ukeneye clip y'indirimbo, niba vuga IBTC Production, uzumva ifoto ikeye yayindi yivugira iwabo wa graphic design na web design. Ibi byose kandi bigakorwa bitakugoye mu giciro mu kanya nk'ako guhumbya. IBTC Production ni Kigali kwa Rubangura muri etaje ya 4 mu muryango wa 406. Wanahamagara kuri 078854 5884. Mu rusobe rw'ibibazo byinshi nishakira igisubizo, ndi umukobwa ushoboye wihesha agaciro.